ikinyoma cyatumye abantu ba mu kinyoma kugeza aho bazajya bayobereshwa ikinyoma n'ubwoba. Kandi iyo wamenye ukuri kw'ibintu, ubwoba uraburenga n'ikinyoma ukakirenga ukaba wowe. So rero igihe abantu bakibeshya bizabafasha n'abandi kubabeshya. Icyo nkundira bavandimwe, ibintu byabo baba babizi neza, bazi n'ingaruka zabyo, barabizi kandi ibintu biba biteguye igihe kirekire. Nuvuga ngo ikintu bari kurema ni injiji nshyashya, kiruta ibindi n'abanyabwoba bashyashya. Ikindi cya gatatu ni abantu bishwe n'agahinda benshi. Abayobozi b'isi ikintu bashyira imbere cyane ni twiga, ni imbunda, ariko niko isi formulatinze. Ubwo rero bakwiye kuba bumva ikiba kibyihishe inyuma, ntabwo biba ari inyungu zawe, biba ari inyungu zabo. Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online, nize ko mukomeje kugira ibintu byiza cyane, mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye, kandi turabashimira cyane ubucuti mutugaragariza, burya y'ukunda umuntu ugira n'icyo muha. Niyo mpamvu dushaka ababafasha gutekereza, gukomeza gutekereza no kwitekerezaho kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza cyane. Dusuje abantu bari mu gihugu, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, turabizi ko ari benshi badukurikira. Ntabwo tuba twabarondora ngo tubarangize, ariko tuzi ko muri buri mugabane w'isi dufite abambasaderi kandi bakurikira ibiganiro byacu, bakanabitwereka bakatubwira yuko bari kumwe natwe. Bityo rero natwe bituma dukora cyane, kuko tuba dufite abantu nyine duha ibyo tugomba kubaha. Rero ndabashimira cyane n'abakoze subscribe. Mwese mutuma tumenya abo dukorera, umubare wabo yo mwiyongera, bituma n'imbaraga ziyongera, natwe bigatuma dukomeza kubakorera. Imbere yacu rero turi kumwe n'umutumirwa twabatumire kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye. Najya gusuhuza abadukurikiye muri kamukanya. Yes, ndabaramukije, bahaye nashi nyinshi, turuta ibindi ndabahobere cyangwa ikiriho ndabasuhuje mu buryo bugari. Urabahobeye? Ndabahobereye burya ijambo. Uri gukendera ariko. Uri gukendera kandi ntabwo abantu bazi icyanga cyari kirimo, cyatangaga ubuzima mu buryo bwose, bwaba bugaragara bwaba butagaragara. Ijambo hobe ryari ryagutse cyane. Iyo wahoberaga umuntu wamuhaye kubaho mu buryo bwose, bwo kuba we, bwo kuzuzanya nawe ubwawe, ukamuhobera utishisha, biherekejwe n'umutima. Umutima yavuze umutima niko bavuga, akenshi bazi ko umutima igara urukundo nko babivuga, ariko umutima ari ikintu cyagutse. Ni ukumuha kuwuriwe, kumuvuburiramo uwuriwe, ukamuha wikaze. So rero ndabahobereye. Tutarajya kure wenda cyane, twavuga ngo Berwatseri ni muntu iki, dutangiriye aho ngaho? So Berwatseri ni umusore ukuze, ndakuze cyane, mu Kinyarwanda byita ingaragu, ariko itari ingaramira kirambi nko babivuga. Mfite ibintu nikorera byanjye ku giti cyanjye bya computerizing, kugura no kugurisha no kuzigisha icyo bita application software cya maintenance. Hari abavandimwe dukorana hano mu mujyi, ariko ikiruta ibindi abantu benshi banze ku kintu bita Berwa Rwanda. Berwa Rwanda ni nka NGO cyane umuryango, cyane ikintu Kigali nakoreye cyane nifuza gukorera igihugu cyanjye, cyo kubagura bakongera bakaberwa n'igihugu cyabo, cyangwa bakaberwa n'umuco wabo, kuko abanyarwanda benshi bari gutakaza umuco ujyanye cyane indangagaciro, kandi indangagaciro nizo muntu. So umuco rero twavuga ko wakendere cyangwa ushobora kugenda ukendera, kugira ngo tugarure imizi yari igize umuco. Umuco ntabwo byari amagambo, ntabwo byari imihango n'imisigo n'imigenzo. Umuco wari uburyo n'inzira igeze abantu ku bugingo bugari, ubugingo butari ubw'idini, ariko ndavuga umutima w'igihugu. Aho ngaho abariho rero tunatakira tuganire. Bivuze umuco, ariko abantu bari uburyo bawuzimo, bazi umuco w'abanyarwanda nko kwambara ibintu hari bikubuye, kandi hari nubwo twabonaga bambaraga inkanda n'incabure n'indi myambaro yose itandukanye.
hari uburyo bazimo umuco cyane n'ururimi rw'ikinyarwanda narwo ni umuco narwo dushobora kujyamo tukareba uburyo ruri kugenda rukendera, ariko ahangaha turebe umuco nyirizina ushaka kuvuga n'ubuye. umuco nshaka cyane cyangwa nabonye urushaho kugenda, ubundi umuco uravuga ngo ugenda urushaho guhinduka ico. umuco ubundi ni ubuzima. Iyo umuntu afite umuco afite ubuzima buzima, ikiruta ibindi aba afite ubumenyi, afite ubwenge bwo gukora. Umuco iyo uri active cyangwa ukora neza, n'umuntu akenshi abakora neza. Ubundi umuco byadanifayinga cyangwa byasobanuraga cyane ikintu bita imfura, ariko nyine abatwiciye umuco babanje kwica umuntu w'imbere nawe ahita yica ubupfura birushaho no kuba bibi kurushaho. Urabizi byinshi bigenda biba even byanabaye mu gihugu cyacu. Ibintu byinshi byahereye mu kwica umuco w'abanyarwanda, ariko ubwo uravuga jenoside yakorewe abatutsi cyane rwose. Jenoside yakorewe abatutsi ni igikomere cyane, ni igisebe cyangwa ni ikibazo gikomeye cyane kuburyo kizasiga inkovu stili n'abana bacu. Buryo ni uvuga ngo cyabaye hereditaire cyabaye karande, kubera ko umusingi cyangwa umujyo abanyarwanda babyinagamo umuco wabo warinjiriwe, bituma imizi icika. Ariko ikiruta ibindi kinababaje niko na nyuma yabyo abantu tugikina n'umuco cyane, imyumvire n'imitekerereze y'abantu, kandi abantu ntabwo bazi ko imyumvire n'imitekerereze y'abantu ariyo muntu. Kandi imyumvire n'imitekerereze akenshi ijyana n'umuco. Rero umuco iyo ugumye gukerenswa cyangwa gukinishwa, ni ukuvuga ngo bakina n'abantu cyangwa bakina n'ubuzima bw'abantu. Rero kuvuga ngo umuco kuwuha agaciro ni uguha agaciro abantu. Gukina n'umuco w'abantu ni ugukina n'ubuzima bw'abantu, kandi ubuzima ni ikintu gifite agaciro cyane, kuko iyo cyatakaye ntikigaruka, kandi kiruta ibindi ubuzima buragutse. Habamo amahoro y'umutima, habamo ubumenyi skills cyangwa knowledge, habamo ubwenge kamere, habamo isano abantu bafitanye hagati y'abantu ubwabo n'igihugu cyangwa n'ibintu. Ibyo rero nibyo birushaho gucika cyane cyane muri ikintu tugiyemo bashaka kumbaza cyane cya corona cya covid-19 cya corona. Ibi byose biba ari imico mvamahanga izitugwirira, ariko tutazi ikibyihishe inyuma. Iyo ukina n'umuco cyangwa iyo wangiza umuco, ni ukuvuga ngo uri kwangiza abantu cyangwa uri kwangiza igihugu. Niyo mpamvu no mu Rwanda tubashimire aho batekereje ikintu cyihariye kijyanye na minisiteri ijyanye n'umuco. Kirahari muri leta cyangwa muri statement of institution, muri gihugu kimwe kiyoboye minisiteri ishinzwe umuco, ifite n'abayihagarariye. Ariko imbaraga zirimo cyangwa zishyirwamo ubwo nizo, ariko mu by'ukuri zo zagakwiye kuba zishyirwamo cyane, kuko umuco n'iterambere ni ibintu bigendana, ariko iyo kimwe gisize ikindi igihugu kiracyendera. Iterambere ryashize umuco cyangwa umuco wasize iterambere? Iterambere rigenda rirushaho gusiga umuco, kandi mujya gukora ibintu bigenda. Uzareba ibihugu byinshi byasigaye ku muco wabyo, ni ibintu bikigendana mu iterambere no gukunda igihugu cyangwa no gukorera igihugu cyangwa no kugendana na politike y'igihugu byari. Rero niyo mpamvu ubona ibibazo birushaho kwiyongera cyangwa birushaho kwiyongera. Harimo ibintu bimeze nk'imvange, harimo ibintu bimeze bidasobanutse, bidashinze imizi cyangwa bidahagaze hamwe, bimeze ingero kugira ngo turebe, kuko niba urubyiruko rwicara rukareba rukavuga rutarika ibi bintu, ni nabyo Perezida wa Repubulika yaherutse kuvuga ati urubyiruko ni rudahaguruka ngo rugire ibyo rukosora amakosa yakozwe. Noneho tugiye no kuvuga tukavuga duta umuco uri gusiga iterambere, ariko ntidutange ingero zifatika, ntabwo twari turi gutanga umusanzu neza. Urakoze cyane. Urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu, na nyakubahwa Perezida wa Repubulika akunda kubivuga, still n'ubu baracyabivuga kubishyiramo n'imbaraga cyane cyane mu rubyiruko. Ariko urubyiruko twavuga ko 80% rurarangaye, kandi ikintu kirurangaje rurajwe ishinga n'ibintu bidahari cyangwa bidafite agaciro cyangwa bidafite ubuto, kubera ko hari abantu bashinzwe kwirirwa barangaza abandi, hari n'abantu bashinzwe kwirirwa bayobya imbwa uburari ariko batazi aho bari kuberekeza. Rero tunashimira ingabo zari za RPA, nizo zaje kubohora igihugu, akenshi zari urubyiruko. Benshi bari abana, bari abasore n'inkumi, bari bato cyane. Ariko iyo urebye urubyiruko rw'iki gihe sinarwo gusa n'abakuze, icyo kintu cyo gukunda igihugu cyangwa kukitangira batabogamye cyangwa ntacyo batishisha cyangwa batiganda cyangwa bareba icyo bashaka imbere, icyo kintu cyatuvuyemo, ari ikintu cyari muri element cyane cyane gize umuco. Rero mu gihe ibintu bitarakemangwa cyangwa bitararebwa umuzi wabyo ahantu uri gupfira, cyane cyane harimo
ibintu twirirwa ibintu twirirwa twiga ya muri aya mashuri asanzwe, ibintu twirirwa twumva cyangwa tubona mu nsengero twabwita doctrine cya religion cya Bibiliya na mosque na imyizerere na cyane cyane iyobokamana, ubwo niko twavuga. Ariko iyobokamana rega ibi byose bifitanye isano. Iyobokamana n'ibyo byabyaye politike cyangwa n'ibyo byabyaye uburezi, ni ibintu bifitanye isano. Ariko mu gihe utarabona umuzi wabyo ko byaje kurimbura umuntu w'imbere, ari we muco, ari we muntu wa nyawe wakakwiye kuba yitabwa. Umuntu w'imbere wundi niwe muntu, umuntu si inyuma. So rero tuzarushaho kubona ibigo byiyongera nka za transit cyangwa za wawa, turushaho kubona za gereza stili uzumve ejo bundi makuru bavuga ko imfungwa cyangwa abagororwa bari kurushaho kurutagereza, kuko ntabwo niyo wahana abantu ute, niyo wafunga abantu ute utaramenya gitera ikibimutera, stili gereza aho bazubaka nyinshi n'abantu baziyahura ari benshi n'abantu, kubera ko tureba ipfundo ry'ikibazo abantu kiri, abantu bakunda igihugu cyaba gikundisha abandi, ariko ntabwo byaba n'abakidukundisha cyaba gikunda bataduha urugero. So rero ikintu cya mbere cyishe ibintu ni ikintu bita Bible, Quran, belief system, kubera ko abantu barangajwe imbere cyangwa babesheshejwe ikise, babesheshejwe ibishashagirana byose bagira ngo zahabu. Buriya ibintu byose bituzira cyane cyane biva mu mahanga ntabwo ari iby'u Rwanda, nubwo bidufitiye inyungu nk'abanyarwanda, nubwo bidufitiye inyungu umunyarwanda ku giti cye, biba ari ibintu byubakitse cyangwa biteguwe bifitiye inyungu ababizanye. So rero bisize ikintu rumbajo cya about corona no muri iki gihe cy'urubyiruko, ibi bintu bizagira ingaruka mbi nyinshi cyane, kuko ahazaza hacu tudakenguruka hari kugenda hazimira cyane, kandi uko kuzimira no kuzima kwacu, amateka yacu, ubumenyi bwacu, isano, gukunda igihugu, gupfura, ibintu byinshi byubatse igihugu cyangwa byubatse umuntu. Ibintu tumye tubireberera, kuko ingaruka za mbere buriya abantu iyo bashonje ntabwo batekereza neza, kandi iyo abantu bataganira cyangwa badasabana ntabwo bahanana ubumenyi cyangwa urukundo cyangwa ukuri cyangwa abo bari bo, kuko umuntu uwo ari we umumenyi iyo muganiriye. So ibintu byo kudahoberana bifite ubwiru cyangwa bafite wenda nagira kugira ngo abantu basobanukirwe neza, ushobora kuvuga uti kutavugana ntabwo ubumenyi abantu babwakira ntabwo banamenye ibyo ari byo. Ugende ubisobanura neza kugira ngo turebe za ngaruka, kuko n'umudukurikiye kuko ajya ahita yikanga ati uziko cya kintu ari cyo. Urakoze cyane. Icyo nakubwiraho ni ubundi nicyo urebye ari ikintu wabihinduraho cyane, ariko abantu bamenye ibintu biri kubazira, kuko n'ubundi ushobora gusanga n'imbaraga n'ubushobozi ufite bwabihagarika cyangwa babihindura, kuko ni nko kurega uregera. Ariko ikintu abantu bagomba kumenya, tuba dukwiye kwibohora nyabyo cyangwa na independence nyayo, kuko kwibohora nyako no kwibohora ku mutima, no kwibohora guhera ku izina, ku mateka, ukaba wowe, kuko nta wundi usiganye, nta n'undi wikoreza, ni wowe nyine, nta wundi ugusha n'undi uguhetse. Ariko ikintu wari uvuze, urabona nka education neza, numva abantu twimagine ko n'ubundi qualities of skills cyangwa quality of educated cyangwa ireme ry'uburezi n'ubundi ryari riri hafi ya naryo, tubwizanyije ukuri par rapport yo kuba abantu noneho bigaga teacher imbere yabo yane ho kibaho, noneho bari kwiga abantu as online, as social distance. Noneho ukimagina iryo reme ry'uburezi ryarabuze, ubu nibwo zizaboneka, kandi abantu bagiye kwiga harimo intera cyangwa abantu bategeranye ngo bahanahane ubumenyi. Twabivuga hano mu Rwanda cyangwa n'isi yose, n'isi yose. Kuko hano mu Rwanda dushobora kubirebera mu kuba bari kubaka ibyumba byinshi, bavuga bati tugiye gushyira abana bagiye kwiga noneho batandukanye. Actually ntabwo wavuga ngo ni igihugu cyane n'iki, kuko iyi corona ni icyerezo kiri global international cyagwiririye isi, ariko nyine twe tureba ibyacu n'abandi bantu dushinzwe. Iberwa Rwanda ntabwo ari berwa Amerika cyangwa berwa France, ngenda vugira igihugu cyangwa ndavugira umunyarwanda. Ubwo nyine ngenda ruvuga umunyarwanda aho hazaza uburyo azaba adafite amakuru cyangwa ubumenyi cyangwa ubwenge na tere, kuko erega buri bumenyi buva mu ijambo kumenya, knowledge in behind of the know, the verb to know. Even no gusobanukirwa, ubundi usobanukirwa ibintu bikarangira ubaye byo. So rero igituma abantu ubona baziga bagakundishwa igihugu, bakarahirira kuyobora igihugu, ariko still ukabura ibyo barahiriye, nuko yakaba ntabwo basobanukiwe ibintu barimo cyari gukora. So rero abantu benshi bariga ariko ntabwo basobanukiwe, kubera icyo abantu nabo ubwabo ntabwo bisobanukiwe.
ikintu waruvuze ubwabyo abantu bari kumwe ni cloud of people bari hamwe hari ibintu twavuga nka computer eshatu cyangwa enye bari gusharingana network ubwabo hari ibintu bahanahanana kuko umuntu muri kamere ye ubundi nazo umuntu kubeshya abantu muri kamere wese agira urukundo kandi agira ikintu arusha undi cyaba igitekerezo cyawo hanga so rero abantu bari hamwe ntacyo bishisha hari ibintu bahanahanana hari ubumenyi hari ukuri kw'ibintu kubera ko ubu haje ibintu bya technology nta muntu ukivugira kuri phone ukashaka kubera ko bari anda cyangwa server cyangwa anda control ya system cyangwa ya ibintu byinshi nyine biri kuba technology about y'umuntu ufite inyungu ariko birakwerekana no hazaza habantu ko nago nazo bazajya birekura ngo baganire n'abatanga ibitekerezo biri control abandi bazajya bakomwa mu mwoko vuba cyangwa bamenye hakiri kare bahita babavunira bahita babarandura n'imizi yabo kubera ko twarebereye cyane cyane ibitekerezo cyangwa ubumenyi cyangwa ibintu bidafite agaciro none n'ibifite agaciro turi kubyakwa ibi bya social distance nyine wambwiraga yuganira n'umuntu mbere na mbere umureba mbona nkubone hari imyakura hari imisemburo hari tujye muri biological cyita maglicide cyangwa glucose cyangwa hari acidic hari ibintu energy hari bimuvuriramo kubera ko ubwenge ni ikintu cyagutse muri make umuntu n'umuntu wagutse so irebana n'umuntu umenya uwo ari we yugana n'umuntu twabyita ko dynapathy cyangwa voice so rero iyo washyize mu distance y'umuntu neza nago umusharingaho nago makuru ubwo bumenyi nago makuru kandi makuru n'ubumenyi mbese nko abantu bazagwa mu byo batazi bari kugwamo abantu bazajya bashiduka ibintu byabarangiriyeho par rapport yuko byanabaga nuvanga ikintu bari kurema ninjeje inshyashya kiruta ibindi n'abanyabwoba bashyashya ikindi cya gatatu ni abantu bishwe n'agahinda benshi bajya bavuga ngo ibihugu byinshi zumva bavuga ngo hari ibihugu bifite abantu bishwe n'agahinda ubive niyo uganira n'umuntu depression iragabanyuka uramu expressinga umubwira feelings zawe akakubwira ati komera ubona abanyarwanda ari ikintu cyiza twatangiye umbwira ngo hobe iyo wafataga umuntu mu kiganza daricyo bita uzumva banavuga ngo bakore ubuganga bita physical therapy kuvura iyo ufashe umwana wawe mu kiganza cyangwa umuntu w'umugabo wageze ku bintu bizima cyangwa umuntu ushaka gukomera ati komera baho ndagukomeje humura ariko igihe twaganiraga wamagaho ati niko bimeze pole komera nka guhobera ati humura komera ubuzima cyakomeza akamufata ikiganza turi umuntu w'umugabo so rero ubu ntabwo abantu babaza uburozi bari turi kuzanirwa tukabusamira mu kirere kandi ikintu kibabaje rega buriya abantu bakadukirira kenshi buriya nibo batwite cyangwa abantu bakatuvuye nibo baturoga so ni isi bundi buryo isekeje utamenya ukuri cyara ya leta yayo ibiza byose usamira mu kirere cyangwa ibivugwa byose ukagira ngo ni ukuri even abantu kubera ko abantu bararangajwe cyane cyangwa barasinzirijwe ku buryo noneho bagiye kwa isano bari bafitanye n'umutima cyangwa n'ubugingo cyangwa n'umwimerere wabo that you call immunity twabita ubudahangarwa hari ubudahangarwa kamere bari kwamburwa yaba ubwo yari afite yaba ubwo yari afitanye na mugenzi we yaba ubwo yari afitanye nicyo bita cosmos cyangwa urusobe rw'ibiriho bivuga ngo umuntu ari kurandurwa from under the top kuva asugera hejuru kandi birakorwa n'umuntu mugenzi we mu bwiru cyangwa mu buriganya atamenya abatwara barabizi neza ibyo bari gukora cyane icyo nkundira barabavandimwe ibintu byabo babizi neza bazi n'ingaruka zabyo barabizi kandi ibintu babiteguye igihe kirekire binavuze ko wemeranya n'abavuga ko corona ihari ari ikintu cyakozwe muri laboratoire hari abavuze ngo yaturutse Wuhan muri China ariko biragiye bari ibindi urabyihorera bitewe n'ababivuga kuko rega buriya hari abavuga ikintu nkundira iyi si kuni ishushanyije ngo nanakubwiza ukuri tewe n'umutanabizi n'abandi banabyumve kuri isi hari abantu bikorera ku giti cyabo n'abakorera leta noneho n'abakorera abandi bantu batazi uzi no kubukura n'umuntu utazi so baravuga biriya biba ari ibyabo bafite ibyo bakorera ariko nk'ukuri k'umuntu ubundi afite ibintu byinshi azi yakabaye kuba navuga ariko nyine hari kind of categories abantu bakora hari abikorera hari abakorera za institution government abakora leta hari n'abakorera abandi noneho n'abakorera abandi batazi ko babakorera iyo niyo leta isi imwe gusa ukwirirwa gukora ukwirirwa uvuga utazi ibintu uvugira ubivugira utazi uko ukorera
gusa hari nka under control remote ikubwira ati gira icyo ugenzura utya. So rero icyo ni icyorezo tunashimira leta uburyo yacyitwayemo mu guhangana n'ingaruka zacyo ikanaremera abaturage. Ikindi cya kabiri gahangana n'ingaruka zacyo cyane cyane nk'imfu, ko turi mu bihugu byagerageje kwitwara neza na report ya hanze yabivuze, ariko ndakengurutsa abantu ko bagiye bakwiye gufata umwanya bagatekereza kabiri ku byo babona n'ibyo babwirwa, kuko abantu akenshi nibanyamujyi bigiye cyabagendera mu Kigali kuko no kuva kera babaye inama. That you call tripos ni inama inama cyane cyane ni titre yazamwe na Bibiliya, ariko ngiye nasaba abantu bihesha agaciro guhera ku mazina kujya ku mateka yawe kugera ku gihugu cyawe kugera mu buzima bwawe bwose. Iyo wise umuntu inama ejo umwita ihene cyangwa ikimazi cyangwa inka, tubwira abantu bemera za nyandiko n'ibiki nibo bantu ba mbere baduhemukiye cyangwa bahemukiye umnyoko muntu bajya kwita inama. Niho byari bihereye no kurandura umuntu mu buryo bwe n'ubuzima bwe, kuko Bible ndanabivugira hamwe uko nyine kubivuga Bible doctrine religion cyo kintu cya mbere cyakinze abantu akadeye mu maso, bituma batamenya ibindi bintu byinshi inyuma bibi cyane, kubera iki babangishije isi bakundisha ijuru, ariko abandi none bari kuturambura completely ku isi kuko babonye agaciro k'ibiri mu isi, baraturangaje muri make twibagirwa ibyo dufite, batubwira ibidahari kubw'inyungu zabo. Still now noneho umuntu ageze aho ubwe yica, wanga gusuhuza umuntu, wanga kuganira n'umuntu, ni nyine nibi twavugaga. Hari aho wavuze uti batazi aho bari kuberekeza, batazi aho bari kuberekeza. Mu by'ukuri hari abantu bafite inshingano zo kwerekeza ahantu, ubwo ni nkacyo wenda warushatse kuvuga. So urumbaje ikibazo cyiza. Abantu kuva kera habagaho ubuyobozi cyangwa ubutegetsi muri rusange, ariko ubuyobozi havamo ijambo kuyobora, aho uyobora abantu. Ubutegetsi havamo ijambo gutegeka, bitegeka abantu. So akenshi rero bifitanye isano ariko ukareba ikibyihishe inyuma. So rero abantu benshi barandatwa cyangwa barandaswe, n'abakwiye kuba nabo barandatwa. Undi abafata imyanzuro ku isi yose cyangwa abafata imyanzuro abandi bantu bwabo bakwiye nabo gufata umwanya bakareba neza icyerekezo, kuko hari n'igihe n'ubyanavuga ati hari n'igihe nta n'ikintu wabikoraho, nta n'ikintu wanahindura ko nta mbaraga n'ubushobozi, ariko igihe ufite imbaraga n'ubushobozi rero ufite ibintu byose. Ari niyo mpamvu uzajya ubona kenshi ibintu abantu bamwe bikoraho cyangwa batazi ibyo baba barimo cyangwa bakina nabyo, kuba batamenye ahari intege zimwe zabo, kuko imbaraga nizo ziduha ubushobozi, ariko imbaraga ubundi n'ibitekerezo nazo umuntu gushuka, ahubwo imbaraga z'ubushobozi hanyuma ubushobozi kwa ingufu nizo isi yose zifite about imbunda cyangwa twiga, ariko ubundi isi ikeneye abantu bafite imbaraga, bafite energy, bafite ibitekerezo cyangwa bafite imyumvire active. Imyumvire active akenshi ntaga ari we akenshi igira inyungu rubanda. So rero ikintu twabwiye ngo ubuyobozi, abayobozi b'isi ikintu bashyira imbere cyane ni twiga, ni imbunda, ariko niko isi formulatinze. Ubwo rero bakwiye kuba bumva ikiba kibyihishe inyuma, ntabwo biba ari inyungu zawe, biba ari inyungu zabo. Ariko tunashimira u Rwanda rwacu bitewe na level rugezeho mu gufasha abaturage, kuko n'abatubwira demokrasi nabo bwabo nayo bafite, n'abatubwira uburenganzira bwa muntu nabo bwabo ntabwo bafite. Nje kintu kinasekeje, ariko bitari kwera ko leta y'isi ukuntu imeze iyo uzi kureba abavuga demokrasi, avuga zira miryango zawe imensi yazaho byose nagatsiko na koperative nukuyerurutsa actually reality ntabwo biba ari byo bashinzwe cyangwa bari kuvuga. Tunashimira aba government institution cyangwa uburyo bagerageza cyangwa uburyo bakora, uburyo umunyarwanda agira ijambo, agire kwishyira ukizana, agire shares agira ku gihugu, kuko niyo kizageraho. Ariko hari n'abavuga ko bidahari, kandi nanone n'icyo warugarutseho, hari ntekeza ko nta gihugu na kimwe kiruzuza 100% mu byerekeranye na demokrasi. Nibyo hose nyine urumva ibihari, ariko tushobora kugereranya. Nibyo yatrebye. Urakoze kumaza ikibazo cyiza, nanabwira n'abanyumva cyane cyane abari inyamahanga njye numva bavuga ibintu runaka.
barige bavuga ngo ari umugani uvuga ngo si n'umugani n'nga proverbe kameze ukuntu ushobora kwanga 9 ugatora 4 nko kuvuga ngo ushobora kwanga ibi na biri ukabibura kubera ko aho tugeze cyangwa uko ibintu bimeze ni byiza cyane par rapport yaho tuvuye naho twahereye none bikakwereka visionary aho tuzaza kari byiza cyane ariko hakaba haba abashaka kudukora mu nkokora abo rero nibo umuntu benshi bigizwayo cyangwa nk'abahe duhe nk'ingero uzabona abantu benshi b'imahanga nyine bavuga ko demokarasi nayo cy'uburenganzira nabwo birahari mu Rwanda ariko urabanza ukanera n'ubivuga we ubivuga barashaka kuzana ibihe ubwo burenganzira bashaka kuzana ubuhe iyo demokarasi bashaka kuzana iyi dukize ku munzani ukabona nko kuvuga ati kugira ngo nori ibi natora ibi nko kuva mu Kinyarwanda kiza ati ibi birarutanwa natora iba iminsi kwicuma tubivuze ari nko kubura ukujya ariko uko ribiri bundi birahari yaba tugiye mu bitatureba cyane ariko uzabona abashinga amashyaka babemerera n'abavuga ahubwo bigaterwa no kumva icyo umuntu avuga kumva kuko wamuha ijambo cyaba mu mwanya nicyo kintu kandi tunashimira leta yacu ko twahita karindeba kure ireba kure ikabona ko umuntu akwiye kuvuga cyangwa akwiye kugira icyo akora kamuha umwanya yesu umuntu uko kurabona ntacyo yakora cyangwa ukamuha umwanya w'iki so rero bibeshye bakanarangara utararenga aho ngaho kugira ngo kuko tuba turi bumve n'abantu batandukanye cyane abavuga ko iyo demokarasi hari n'abavuga ko idahari mu bavuga ko idahari harimo abonzi tujya tunaganira bakavuga bati twebwe tumaze imyaka 2 dushaka kwisabira ishyaka ryacu ryandikwa bikanga abo ndakumva abo iyo mubumvishe cyangwa niba hari nta nabo wari wumva iyo ubumvishije bo wakumva ko uburenganzira bwabo bukwiye kuko amakuru ufite uri ukunda kumenya cyangwa umenya ibintu byinshi cyangwa iyo ukunda kubaza no kuganira n'abantu benshi kugira ngo stati ishyaka ryawe kugira ngo yemerwe hari criteria cyangwa guide ubanza kwerekana so rero harimo na inspiration uzanye mu gihugu so rero nyeka ko cyamamyanya ko aho hantu ho habaye challenge niho batumvikanwa ku buryo batabemerera ikindi baba bafite icyatumye barishinga bafite n'abandi cyatumye baribuza kurishinga bari hagati yabo ariko nk'ubyumviye nk'umusesenguzi cyangwa umuntu ukwiye kureba kure abantu bakwiye kureba cyane inyungu z'igihugu inyungu z'abaturage ibyo nakubwiraga abantu benshi ntabwo bazamenya ikiri kubitera ibintu byose kuko abantu ntabwo bakireba inyungu z'igihugu n'inyungu z'abantu ahubwo birebera inyungu zaho hari abikorera hari abakorera abandi n'abakorera batanazi so rero tugahera muri iyo structure cyangwa muri iyo cercle twibarirwa iby'agaciro kandi iby'agaciro byaranduwe na za ndangagaciro zari ziri mu muco zo gukunda igihugu ibintu nkoranye n'inyungu nyinshi mbibonamo gusa izo wenda nanashimira cyane hari umuntu ugize kungirira neza akunze ibiganiro nkora nanayirura imbivugira hano sinzi wenda bakurikiye mubavunge n'umuntu umwe simvuze izina rye ndamubitse ku mutima nanjye nzamwitura umutima n'umuntu umwe wo mu gukorera aba mu muryango wa RPF Inkotanyi so njye wenda wambwira ngo mba muri heshyaka actually si bari kuri FPR umuryango it's global n'ibyo byose abana beshyanga amashyaka yose muri umuryango nyine wa family kandi bitandukiriye igihango cy'umuryango urakuvuma cyangwa uragusema njye actually nshimire na FPR ariko n'uri kuva kera wumvaga imigabo n'imigambi yawe ndangenda cyari muto ariko sindi muto gito birebye imvuga kenshi wambwira niyo ngiro nibyo batagezo cyane ibyo batarakora n'ibizakorwa ariko bitabujije birahari cyane ahubwo nibo navuga ati okay nta muntu uri perfect cyane n'ibintu bijana ku ijana wenda harimo intege nke zabayeho ariko bakwiye kureba bavuga bo baza bakemura izihe cyangwa babaza noneho nibyo twagizeho bihinduka buduri cyangwa bisubira rudubi nko byari bimeze so rero nagiriwe neza nta nyungu mbivuzemo nkuko bivuga ariko nyine umugabo yanyeretse umutima we yangiriye neza ndanamushimira hano ariyizi cyangwa azanabimenya ko wenda ibyo yakoze nta gaciro yabihaye ariko njye nabihaye agaciro bitewe no ko yabonye urugendo nanjye cyangwa intego ndange arambwira ati genza utya umeze uke so rero FPR muri rusange ko appreciate cyangwa sinabivuze gutyo ndavuga umuntu ku giti cye abantu ni bagari ariko njye mvuze umuntu ku giti cye wangiriye neza yarandebye ati bimeze bite barahamagara ndamugana aransanga
nicyo ya turi ku muco uri kuvuga uti umuco ni ikintu gikomeye cyane kandi nabyo buriya n'impamvu ibintu byose buri ushobora kutamenya ikintu kubera impamvu z'umuco cyane nk'ururimi ushobora kutamenya ururimi rw'ahantu bitewe n'uko utinjiye no mu muco waho neza so umuco rero byumvikane kandi ikintu gikomeye hari ibintu abantu banatandukanye bitewe n'imico yabo uravuga uti birimo biragenda bisa bigenda runono ni iki nkabega nahise numva ikintu nshaka kumbaza umuco niwe shingiro cyangwa niwe nkingi y'ubuzima ariko muri rusange niwe shingiro ry'igihugu ibihugu byinshi byakoronijwe biri ku mico y'abandi n'izo minisiteri twinshi tuvuga ushobora gusanga amazina yazo nayo ubwayo yanditse mu izina mvamahanga cyangwa izina ry'abanyamahanga kandi ubwayo ngo ni minisiteri y'umuco so igihe abantu bataribohora neza ntabwo bizakunda kugarura umuco kuko umuco niwe muntu uvuga ngo umuntu aracyafitwe cyangwa umuntu aracyafite mu kwaha kundi cyangwa mu kaboko kundi ibyo turya ibyo tunywa ibyo twiga byose kandi ikintu ukuri ko ukwiye kumenya ibintu twazaniwe nabo si kubw'inyungu zacu ni kubw'inyungu zabo kwica umuco rero byari kugira ngo babone amaboko cyangwa babone abafatanyabikorwa muri gahunda zabo kandi izo gahunda zabo si zo gahunda zaje zo gahunda zanjye rero iberwa Rwanda impamvu nyinshi cyane ni ukuberwa n'umuco w'igihugu ni ukuberwa n'ubuzima ni ukuberwa na vision cyangwa ambition cyangwa iterambere cyangwa intego y'igihugu kubyina injyana imwe abantu iyo batabyina injyana imwe barabisikana uzabona nka parade buriya mu gisirikare abantu bagenda musururu cyangwa de sururu moja imwe ni ukuvuga ngo cyerekezo kimwe gahunda imwe ariko iyo babayemo abatambamira bihinduka buduri kubera iki ko ibyo ruvuze urabona nka muco abamo elements cyangwa abamo ibyiciro byinshi ariko iby'ingenzi nibyo byangijwe harimo imitekerereze harimo imyumvire buriya complete also bivuga ntabwo abantu bagitekereza nkabo neza batekereza bafite abandi batekererezamo cyangwa bafite ibindi bibakoresha ngo bavuge barya so ikindi cya kabiri ururimi tuvuga language speaking cyangwa language communication buriya iyo utize mu rurimi rwawe iyo udakoze ubushakashatsi cyangwa uvumbure mu rurimi rwawe iteka ubu ruri muri wa wundi siko n'abavumbuzi twagira siko n'abahanga cyangwa abanyabwenge twagira ahubwo ibintu dufite ibintu byadudekorese cyangwa byadukuye mu musingi cyangwa mu mujyo byakwiye kuba ibyo nabyo dushingiraho uburezi budashingiye ku muco niko twavuga ubwo hari umugabo ugikunda nkunda cyane bitarutanga aho ubuvuzi budashingiye ku muco ibere n'uburezi budashingiye ku muco is the same n'ubuzima cyangwa byose twiri kuvuga bidafite mwanya cya pourcentage nini bishingire ku bene igihugu muyega bene igihugu niwo muco iteka bihora ari ibyiyo bya yo cyiciro cyacu abo bantu bazanye ibyo bintu si bifitiye inyungu bene muco cya bene igihugu so rero ururimi hari icyo bita langue morte indi muzumva zigenda zizimira hari abantu kera bitaga ababantu abantu b'Biliyani cyangwa abaDavidiani abantu benshi bazimye ko habanje kuzimura ururimi rwabo so rero n'ururimi rwacu mu gihe rudahabwe intebe cyangwa inendero cyangwa ubuzima egari kuzimira kuko umuntu n'ururimi impamvu nyumva niko tuvuga ururimi rumwe so ururimi umuntu aravuga ikirimi cy'ikinyarwanda ukabona ni umuswa cyane injiji ariko umuntu avuga urw'amahanga ngo ni ikikwe ivere n'abakatubwiye bakabidufashamo utavuga ukabona so rero hari ibintu byinshi twakwiye kuba dukemura ariko tudakemura kandi none byo bifite agaciro kurusha ibintu byose araho wavuze uti abantu bakwiye kwibohora nyakuri kandi ku itariki z'enye z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka u Rwanda rugize umunsi wo kwibohora bakeneye n'ukuye uvuga gutandukanye n'uko ngo twiziza twakugezeho ku mutekano tunashimira leta nakitagira umutekano n'amakemwa turi bajya no kuwusapurayinga cyangwa tujya no kuwutanga ahandi ariko kwibohora by'umutekano bibanzirizwa no kwibohora by'amahoro amahoro rero ava mu mutima kandi amahoro y'umutima ubundi nanabivugira nta muntu waguha amahoro ubwawe kurimo ahubwo iyo ubuze amahoro ugiye kuyabuza abandi kandi amahoro ava mu bumenyi uva mu bwenge iyo witegereje ibintu uko bigenda uko bitwara wowe ubwawe wisetingira cyangwa wishyira mu mahoro cyangwa ugira amahoro uvuga ngo amahoro ava mu kumenya amahoro ava mu gusobanukirwa swati ikibuga urimo ibyo uvuga ibyo ukorerwa mu nyuma cy'amahoro nawe uyavomaho nawe uyakuraho ahubwo biba fulfill
happiness, amahoro akurimo, ahubwo wowe witangira kuyabuza abandi. So rero ikintu leta ikora tunayishimira, iduha umutekano, niyo cyo cyo mbona ngiye akenshi twanibohoye umutekano ukaba n'undi, ariko amahoro igihe utazi kuyishakira, utazi no kujya hundi otherwise uzaba mu cyo bita here, mu rutazima batubeshye ko ari za Gehinomu cyangwa hari abanagaga abantu mu birunga bya Karisimbe pfo. Ubundi ibi bintu byo kudadusuhuzanya, byo kutaganira, twavuga ko bazanye bya corona, ibi bwabyo biri mu kintu cyo kutubuza amahoro. Ariko n'umwe utaragera kuri iyo level yo kwishyiramo cyo kuyarenga, amahoro azarusha kubura. Nta muntu rero amahoro nagabaho completely, ahubwo amahoro ure yarwanje ukashaka nana yabaho undi nisije. Hari ikindi kintu wagarutse uravuga uti iyobokamana ati byazanye politiki, bihura bite? Okay, kera habaho Rwayome cya Kingdom beta jami, simvuze ngo bagaruka ibyo kubami ibyo ni ibindi, ariko warebaga uburyo byanabaho kuva kera nibibaho byo kwikoreza abantu bitagaza shiku zabyumva no guhakwa, ariko byo byari bifite ikindi kintu gihatse byo kurema umuntu cyakuremera umuntu, cyane kikaba tatuye igihango rero abantu bagiraga n'igihugu cyabo, bagiranaga no kugirana n'umuntu witiki, abantu bwabo hagati yabo bagiranaga igihango. So rero politiki urya bya education nko bivuze, religion iyobokamana riza ntabwo ryaje kubw'inyungu zabo barizaniye. N'urugero rabizo batwaye abacakara, ibyo byari mu bifatika, ariko mu buryo bw'ibidafatika byo bitagaragara imbere mu muntu. Iyobokamana byo byabaye bya politiki nayo bya education nayo niyo tubyarira injiji, uko tubivuge neza, niyo tubyariza injiji cyangwa abashomeri, kubera ko ni chain one command, is the same one line, n'umurongo umwe. Nyine kimwe cyabyaye ikindi kibyara ikindi, kubera ko religion ni kana atarayisobanukirwa ikintu bita devotion that we call no guceza umuntu wakuzanye cyangwa guhora uri imbata yo muntu. So rero ibintu twiga kenshi tuziga turushaho kuba useless, abantu bafite ikintu bakora cyabashoboye, ariko mu by'ukuri siko tudashoboye, siko ikintu twakora, ahubwo uburyo buhari cyangwa setinze ntabwo butwemerera, kandi siko butazwi cyangwa budasobanukiwe neza, cyangwa ahubwo abantu batakwiye kubifata umwanya ngo babirebe. Niyo nyingi ya mbere. Umuntu rero imo imbere wamuremye neza, aniga neza, akanasobanukirwa neza, akanaba umukozi mwiza, akakora igihugu neza cyane, ahubwo akikorera neza. Ibyo rero religion ubwayo niyo yabanje kwica umuntu w'imbere, kuko umuntu ntabwo avoma hanze y'umuntu, kuko buriya Bibiliya nko kujya gushaka ijambo ry'Imana hanze, ahubwo umuntu avomamo imbere asapurayinga hanze. Ibi bintu mubwira ngo mivoma hanze, ahubwo biramvamo bijya hanze. Ndashaka no kugira ngo nze kukubaza reference. Ibi ni contraire. Rero abantu twavomyeho ibintu bitari hanze, kandi ubundi umuntu bigomba kumva hanze ahubwo bijyamo. So warumva nicyo nanasoreza. Dini rero ikintu cya mbere ryakoze ryo ryaraduhindurije, no gufata ipantaro ukayihinduriza kwa umuntu ngo yambare. Ryo ryafashe umuntu rimukuramo dusigira inyuma, ati ngaho mugende mwige mwigishe mutegeke uburyo kugira ngo noneho hari abari budukurikira, ariko ibyo idini byamajije kuba nka chronique, byamajije kubazonga mu bitekerezo, ku buryo kuvuga ngo Bibiliya ukaba wabihuza nuko atari igitabo wenda cy'abanyabwenge, kandi umuntu azi ngo cyanditswe gutya, cyandikwa n'Imana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Bibiliya ni collection of scripture, cyane iva ku jambo ta Biblia. Bibiliya zifite versions nyinshi, ni ibintu zakora ngenda mwene bushe narabivuze, ariko Bibiliya imera nka obstacle cyangwa imera nk'igikuta datuma umenya ibindi, kubera ko Bibiliya wayizanye n'undi nicyo yashakaga kudukingiriza, iyo gutuma tumenya agaciro ko kumenya, ko gusobanukirwa, yo gutuma kumenya agaciro kawe. Kubera ko ikintu bakoze, ikintu Bibiliya cya mbere guturishamo, iguturisha mu kintu bita utopian world. Utopian world ni iki? Ni isi idahari, ikakwibagiza isi ya reality. Ni nko kukubwira ngo ngiye kukubaga muri kamutera ikinya, kandi n'ubundi iteka uri bubabare, uri buribwe n'icyo kinya. Bikarutwa rero nuvuga ngo utopian world ni isi y'amagambo,
n'ibintu bakurema mu mutwe. Twatujye mu kimenta wow brain working, the power of brain, uburyo ubwonko bukora. Abavandimwe ahantu batwiciye bo bize ubwonko ukuntu bukora. Ubwonko icyo bushyize muri cyo bufata, kandi icyo bufata nicyo butora, icyo butera nicyo kibacyo. Rero turi produit cya turi bikorwa cya turi byo badutoje kuba byo. So rero kubera ko iyo utopian word ya ijerete ni ikintu utari rhetorique, ibigambo turwa tuvuga ndakora umusambara yakuri gusabiriza Imana bisabira kintu yakwimwe, kwiri kuvuga ngo uzajya he naho utahazi, kwiri gufite inyota y'ahantu uzajya naho uri wakwiye kuba wishimira naho ubwaho utahafite utashinze imizo hari. So rero regio urumva inspiration yari yazanye niyo kwimura umuntu no kurangaza umuntu no kudasobanukisha umuntu neza ibintu hari nahari. None urumva rero uburezi batuzaniye nabwo byaro kutuyigisha ibintu bidafite ya Cameroon ireme egari politique, so gasanga byose bifite nisana. Ibyo byose umuntu abibaye mari cyo bimutwaye kuba waba uri muri religion politique ukamenya ni education ukayiga ukiga neza, birakimutwaye cyane kuko cyari kubifite aho avomera abivanamo inyungu. Nkuko nakubuye ko handi ngo arabikorera hari abakorera abandi n'abakora batazi, ubifitemo inyungu we it's okay, ndamushyigikiye kuko ni harira. Ariko noneho hari ababyiruka inyuma batafitemo inyungu tazenda ahabwa rugutigiye. None ikiruta ibindi akabiragamo n'abana be cyangwa umuryango we, umuryango gahora uri muri urukururu uhora ukoruruka kubera ko bababeshya ibintu byinshi, karande inyatsi none nakarande bo n'inyatsi baho. Kubera ko rero wabisetinze ukabiraga abana ati karande akujya mu mwana be revolutionary agire intambwe atera bikaba ubuzima. So rero inyungu nizababizanye n'abakozi babakorera rubanda nyamwinshi cyangwa we ku giti cyawe iyo ufashe umwanya usanga nta nyungu ifitemo, usibye kubeshya ubwonko bwawe gusa naho nta kintu cyatari ufite. Tugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye, ubona ari icyo abantu bakwiye kwitaho mu gukora kugira ngo imitekerereze yabo ihinduke, cyangwa se ubona bizakunda ko abantu bose bazatekereza kimwe? Ntabwo byakunda kuko kugira ngo ba manipulating bafata abantu babarema imitekerereze, ariko mu by'ukuri siko bitakunda, ahubwo abo babizaniye niko bemeye ko bikunda. Sinzi ko nyumva iyo philosophy. Numva ngo niwo ukandagira umuntu ukabona nataka, cyangwa kubwira umuntu ati ibintu urimo sibyo ukabona kujya kubigumamo. Nuvuga ngo ari kungukira mu gukandagira, rero ntabwo utakara kujya gukandagira. So rero ibyo no guhinduka kereka ba nyiri ubwite that you call triples zanamana inamara kandi sinvuze mu idini gusa, ndavuga ku isi yose even around abantu benshi batazi ibintu bari muri nuko injyana iri kumeza cyangwa injyana ibyinwa bagendera inama n'abantu bagendera mu bigari cyane bazarukurikiriza izindi cishwa hagira uryo. So rero hari ikintu bita uvuze kunyura kuri imitekerereze, ari imitekerereze muri philosophical sort y'abirabura muri kamini education yose ureba ni ibintu bifite amateka. Nimwe mu mwanga biganda gutegura nzayifatira umwanya. Hari kaminuza bitaga Heliopolis yavuga mu cyita Kemetic Mysteries, yari nka institution y'education muri Afrika. Aba basohanga bipfa ba Socrate ba Imhotep bose niho bakuraga no mu Misiri. So rero hari igice bageraga bitaga mantra ya instrument of the sort, uburyo abantu batekereza. Mantra bazungu kunara abariganye cyangwa mbabarire kubivuga simbanga, ariko tuvuga ari ingitura cyane wise n'ingegira ukuntu zafashe iyo mantra zihindura tantra. Mantra byari uburyo urenga ibitekerezo bibi, ubuzima bubi, imyumvire abantu bagusetingira, kuko umuntu ni ibitekerezo by'umuntu bitagaragara, ariko umuntu imbere ye yakurimise nuvanga bayagushoboye. None iyo mantra yajyanaga n'ikintu bitaga snake inzoka urukururanda. Hari igice hano bita front lab kigira n'isano cyo bita reptile brain. Abantu impamvu uzajya ubona stress zabishe, agahinda, umujinya, abantu baremewe kwirirwa bakururuka babiyukururanda. Ya reptile brain igice abize ubwonko barabizi. Hano hari igice bita reptile brain imbere ya front lab kiramanuka nicyo bita spinal cord mu turigongo ari we muntu. So rero ubwonko bwacu abazungu barabukinnye baburimera mind, imitekerereze tugomba kurenga, ariko mu by'ukuri siko biri, ahubwo niko twagizwe. Noneho abakaje batwigisha nabo bakaturemera ibyo dukwiye kumva n'ibyo dukwiye gutekereza n'ibyo dukwiye kuvuga. Ibyo niro bikaba heritage uruhererekane, bigatuma abantu batekereza kimwe, ubuzima bwabo bakimwe, ukabona abantu ibyishimo nabyo agahinda amahoro. Kubera iki hari etap cyo ta mastering of the body, hari revu batarageraho ngo barenge iyo mantra baguruke bamere nk'ikizu cyangwa bagere
hejuru the top bakontorore cyangwa batware kugira ngo batwarwe kuko Imana yaduhaye ubutware gutwara agahinda gutegeka ibibazo gukemura ibibazo so rero abantu bo bemeye ko ibibazo bibategeka agahinda kabategeka niyo mpamvu uzajya ubona abantu bose depression zirabishe stress zirabishe agahinda kabitwa ko mental and tantra your brain abantu ngo bakururuka niyo mpamvu uzajya uhora umuntu imyaka 5 arakora ikintu kimwe iterambere nahava nahajya kandi agakora kubera ko yabaye rukururanda nyine kandi ubundi umuntu it's a universe araguruka akivamo akabatseking akambuka so rakoze cyane. Hari abanyafrika bafasha abazungu guhindura ibitekerezo ku buryo bahise bayakira bakayishyira muri bagenzi babo cyane ariko akenshi nabo subanabizi kari bakorera n'abapadiri n'abapasiteri mbabare simbishyizemo kuko nanjye nize mu kigo cy'abapadiri hafi nyangaye nubwo nanga Imana ndi gusobanura idini. Hari abamisiyoneri basetinze misiyo abandi baje gusoza misiyo nko gutegura plan wowe ukigenda unakaza kuyigutwaza nkabyo twakinaga gati turi abana ukirukanka warugahiriza n'umuntu agati rero hari abirirwa bigisha cyangwa bafasha abantu gukwirakwiza ya mantra kuremera abantu igiciro batagomba kurenga kimyumvire cy'ubumenyi cy'imitekerereze cy'amahoro sinzi kuri kubyumva. Ahangaha watumye ngera ndi matsiko yo kugira ngo tumara abantu umuntu aribaza hano aba bantu bahari basetinze abantu ngo batekereze ku kigero runaka hari umuntu ni ikihe kigero ashobora kugeraho ya mitekerereze akayirenga akagera hahandi batashaka kagera. Urakoze cyane ni reality ukuri nanitabaza Bibiliya zabo ananditse Luka 4:4 mu gihe data mukuri no mwuka muri Luka 3:11 11:3 n'ijisho rya nireba kuri bizadukira n'ubuzima bwose. Ikiciro abantu bakwiye kugeraho ni ukuri abantu ba mu kinyoma abantu barabeshywa. Urugero rw'ibinyoma bibiri babamo ikinyoma cya mbere kiri muri Bible harimo contradiction kwivuguruza twatujye muri versions uzasoma Abaheburayo 10:16 amategeko yanyu nzandika mu mutima no mu bwenge bwanyu ubundi Imana wa mu bwenge ibani wa mu mutima ufite principe ari cyo mu Rwanda bitaga divine laws na amategeko kamere principe divine laws ukava muri divine nature noneho rero ibyo byaragutse bijya no mu buzima busanzwe politique education ikinyoma cyatumye abantu ba mu kinyoma kugeza aho bazajya bayoboreshwa ikinyoma n'ubwoba kandi yo wamenye ukuri kw'ibintu ubwoba uraburenga n'ikinyoma ukakirenga ukaba wowe. So rero igihe abantu bakibeshya bizabafasha n'abandi kubabeshya kuko nyumva kandi tuvuze igihe abantu ubwo bakibeshya bizafasha n'abandi bantu kubabeshya ku giti cyabo none ubuzima bukomeza gutyo habwa injiji ziyongera n'ibinyoma byiyongera cyangwa inyiziranda izindi muntu. So rero kandi n'abana bakomera kubamenya ukuri kuko abantu bavomera muri icyo kinyoma kereko nyiro ababyungukiramo bakiriramo still bacyanekiriramo sina hano isi yose ariko even most African continent barira mu kinyoma abakakitubiza ukuri kw'ibintu bimeze cyangwa bikwiye kumera. So rero kereko umuntu ku giti cye teye namwe cyangwa afata umwanya akitegereza ibintu akibwiza ukuri naha the triples izanama nakubwiraga irwe zahora ari inama zisinzira usinzira simvuga by'amaso mimbere guhoro uri active. Nagira ngo noneho niba hari n'abantu bashaka kukuvugisha babe bakuvugisha ubabwire nimero yawe ya telefone bashobora kukuboneraho hari ukeneye ko mwaganira ukagira ibindi bintu mwungura cyangwa se nawe kungura. Nakoze cyane brandi nkunda kuba free cyangwa ko humble cool ntabwo ibintu byo gukomera no gukomeza ntabwo bikigezweho cyane. Nimero yanjye abenshi nyagambara muri comment bayibaza ariko ubanza ukamenya umuntu njyana arimo cyari cyo yifuza kumva ko umwanya ko karuza za gutyo gusa zo gute atazi byajemo nawe. So rero nimero yanjye 0781 92 9391 0781 92 9391 barahamagara washaka ko nkugisha kuri tugire ibintu twigaho ngende ngasanga ukwigisha tugasobanurana ibintu. Asante turagushimiye cyane ku kiganiro waduhaye. Urakoze cyane nzanagaruka nkuko wambwiye ngo urashaka nzagaruka koze nawe ku mwanya wawe. Murakoze cyane. Nshimire n'abanyarwanda muri rusange.